sheri wanjye yanyohereje muri Alpha Boutique kugira ngo nze gushaka umwenda wa Saint Valentin wo tuzambara kuri Saint Valentin ariko wawubonye nawubonye ukanze rwose ndabona uzi ko ni kanzu bayita iriho neza mbabariruzi nzi kutinya kamera bangukaye nta nubwo uri igisabune ntugatinye kamera ngwino hano mukobwa ariko mana uyu bamwitande uyu mukobwa ni umukobwa ugira umutima mwiza mureke mbabwire muri Alpha na hamwe umukobwa usurabona ari iki karabaye umva se nkubwire cyangwa numwe wavugaga oya kandi uzarikora umva nkubwire ntago ari brag hari umuntu umenya ibintu byiza agashaka kubyigumanira wenyine yego uyu nimvuga ngo niwe wangize umusirimu mu bintu byo kwambara ntagomba nkoze icyaha mati mbere na mbere banje kuramutsa mama Charlene cyane hobe ndagukunda nkuko mubibona turi kumwe na mama Charlene inshuti ya Alpha Boutique ndetse nanjye by'umwihariko rero abakunzi ba mama Charlene ntabwo nabura kubaramutsa kuko turabakunda cyane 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 mwese ndabaramukije mugira amahoro ya Kristo ndabona wambaye neza mubibona n'aba mama b'abasilamu ariko tubanze tunabasuhuze abasilamu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah abasilamu namwe muri mu rukundo umugabo n'umugore abafiance muri Alpha hari imyenda myiza ndaza kuyibereka yewe yo yimpe nkubwira ijambo zana iyiyo mpereza hano mana yo mwijuru mureke mfasha gutya abajene ubusenge sinayambara ngiye muri sport cyane rwose reka rero mbabwire amapane ko yitwa ngo icyumva tuba twamamaje ariko murumva nge ntago nakubitamo murabizi amapantaro nkuko mureba na amapantaro ava i Burayi yitwa de facto kaho ndebira kuki rwose rero nk'abajene cyane barazikunda usanga abantu bazenguruka impande zose bajya kuzishaka mujye murazikunda cyane rwose umva ni nyinshi mukomeze mugubwe neza nshuti zacu nshuti bakunzi ba mama Charlene official uyu munsi rero turi kumwe n'icyamamare ikibasumba Misi ayo mazina sinkiya Marene nose ko mbona wambaye usigaye ukunda ayo mazina sinyakunda ago nyashaka usigaye ukunda nitwa mama kazi ni kazi mama kazi ni kazi naho ibindi byarangiranye n'umwaka watambutse reka ibyo bintu zubwo birashoboka yego birashoboka none se mvuze Marene no kwa Marene byambera bijyanye n'ikanzu wambaye niyo mpamvu mvuze gutyo ariko rampfobeje ikanzu Sevala sorry Sevala ariko ikanzu ya Sevala ibyo bintu by'ubumarene ubu byihoreye sorry Sevala umukara umutuku yego hanyuma se ko mbona none ibintu bikaze uyu munsi noneho sasa tugusanze mu iduka ry'icyitegererezo bimeze bite ry'icyerekezo ubu rero aha hantu ndi murabona nyine sheri wanjye yanyohereje muri Alpha Boutique twaje gushopinga ntago ndi mu mwerekano twaje gushopinga umwenda tuzambara kuri Sevala cameraman araza guhindura baze kureba hariye yaba ari hano ntabwo yabingora ntago bishoboka kwaza hano hantu wenyine nyine ntago nahaje ngenyine naje gushopinga umwenda wo kuri Sevala yego ariko se mukuri tukiri aho ngaho noneho ugiye kwerekana umukunzi cyane bya bindi ariko se kuki mwumva yuko umukunzi ari umugabo gusa cyangwa umusore none ni umugore ubu se ni ukuvuga yuko nta mugore ukunda umuntu mugenzi we Yesu ntabwo ari ibyo none se umugore ntashobora gukunda umugore mugenzi we amukundiye ibintu bitandukanye akaba yanamugurira ku buryo se wamwambarira Saint Valentin jya umenya uko ibintu uko biri kose rero ngewe sheri wanjye yanyohereje
muri Alpha Boutique kugira ngo nze gushaka umwenda wa Saint Valentin wo tuzambara kuri Saint Valentin ariko wawubonye nawubonye ukanze rwose ndabona uko ni kanzu bayita iriho neza iyi kanzu bayita mbarusha umukunzi nta handi wayikura muri Alpha Boutique naringize ngo ni ntumpiteho mukiza oya nubundi ni ndende ni sharia ariko icyo nakubwira cyo nuko hano n'abamama b'abasilamu ariko tubanze tunabasuhuze abasilamu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah abasilamu namwe muri mu rukundo umugabo n'umugore abafiance muri Alpha hari imyenda myiza ndaza kuyibereka iyo muri Alpha Boutique iri sharia ni imyenda ya sharia mwese n'aba bakobwa umuntu wari we wese Saint Valentin yaba ari amajipo yaba ari amakanzu maremare yaba ari amagufiya byose birahari ubu rero nanjye nyine nahasesekaye ngese sindi umwana nk'abana twigarukire ubundi se ni gute ushobora gukunda umuntu w'umugore cyangwa w'umukobwa ukambara iyo myambaro kambara imyambaro ku buryo nanabyizihiza icyo gisubizo nzakigusubiza mu kwezi kwa kabiri kundi mwaka kwa kabiri nshyize kera aho ngaho oya ni mwihangane mumere nk'abahinze imyumbati abantu bahinze imyumbati nirimo nabonye bagomba kwihangana kuko itinda kumera yego wari uvuze ngo ko se ubu mbyihangane kuko icyo gisubizo ne gukomeza kukivugaho ikintu nabasayidiraho gusa mumenye ko ari umukunzi wanjye wanyohereje muri Alpha kugira ngo ngure umwenda nzambara kuri Saint Valentin nizere ko ari hano hafi ariko akomeza kwitsimbi yes turabasuje rero abakunzi ba Mama Charlene official amahoro y'Imana nakomeza bane namwe aho muri ntago tuzajya tureka kubifuriza ayo mahoro y'Imana kuko iyo ufite amahoro y'Imana ibintu bigenda neza duhure na Mama Charlene hano muri no shop ya Alpha Boutique ishop imeze neza irimo imyenda ariko myiza ariko nyine urebye ndaveka nkubwire ntago ari brage nubwo ari ibintu byo gukabya menya muri Alpha Boutique bwa mbere nahabwiwe n'umukobwa w'ikizungerezi uzi kwakira abantu hano agatanga kayi ariko mbabarira uzi nzi kutinya kamera bangukaye nta nubwo uri igisabune ntugatinye kamera ngwino hano mukobwa wawe ariko mana uyu bamwita ndese uraho uyu mukobwa ni umukobwa ugira umutima mwiza mureke mbabwire muri Alpha n'umukobwa usurabona ari iki karabaye umva se nkubwire cyangwa numwe wavugaga oya kandi uzarikora umva nkubwire ntago ari brag hari umuntu umenya ibintu byiza agashaka kubyigumanira wenyine yego uyu nimvuga ngo niwe wangiza umusirimu mu bintu byo kwambara ntagomba nkoze icyaha matikini akiri ikiganza kabisa kandi buryo wakoze ibintu byiza nuko utabizi uyu tumenyana bwa mbere yarambwiye ati Mama Charlene ko mbona uri umusitare kandi ko ufite amafaranga wajye wambara nk'abandi imyenda myiza narageze muri Alpha ndavuga nti ngewe se ubu nahigondera nkuko nawe kuri kamera uvuga ngo ntiwahigondera kuva uwo munsi imyenda nakuye hano ye baba we narayambaraga uwo duhuye wowe ukuye he kuko ni umwenda utajya muri shike kenyege ngo uwubone ni umwenda nyine uburi karite w'imbyeyi abantu bavuye kuri tekeri ndagushimiye ko watumye mba umusirimu bavuye ku mateke yego ubwo rero bamwita Claudine niwe wakira abantu muri Alpha aguha keya rero noneho kandi ikindi mukundira aranzi kuko nawe ni umukristo abaza ahantu ngomba kugeza nakambara mpene bagire agahita ambwira ati kuramo umwenda nasohokanye hano yawunshimiye mpita nemera kuko nyine nk'abantu bantumiteho mukiza nkatwe ntago twambara ibintu byose bibonetse noneho uburyo uri kubivuga uri serious akora ndisa ndizamwishe ariko rero ngewe nta kintu wabwira abakunzi ba Mama Charlene kuzi ko ari nabo bakunzi bawe abakunzi rero ba Mama Charlene mujya muvuga ni he bakwambika iyo mvuze muri Alpha gusa ntimubona umuntu muri bazo uti na hano hameze gute ndashaka kubereka umukobwa ujya unyambika wangiza umusirimu nimbabwira yuko naragendaga nkagura imyenda y'ibihumbi 100 y'ibitenge by'ibihumbi 6 nkadodeshamo umurundo
nanjye ngo nabahaye kandi amizi ko dukunda kwambara neza. Uyu mwana w'umukobwa niwe wanyigishije kuba umusirimu, kubeshya ni kubi, niwe wanyigishije kwambara imyenda myiza n'inkweto. Muraho neza Mama Charlene, turakwishimiye. nanjye ndakunezerewe. Abakunzi ba Mama Charlene urababwira iki? Basuhuze. Mbere na mbere banje kuramutsa Mama Charlene cyane, hobe ndagukunda. Nkuko mubibona turi kumwe na Mama Charlene, inshuti ya Alpha Boutique, ndetse nanjye by'umwihariko. Rero abakunzi ba Mama Charlene ntabwo nabura kubaramutsa kuko turabakunda cyane cyane cyane. Mwese ndabaramukije, mugira amahoro ya Kristo. Ndabona wambaye neza. Mubibona murabibona ko Mama Charlene abasa neza, abayambaye neza. Mubibona ko muhereye ku rukweto, kanzu, sakoshi, saha, murabibona ko yose bajya bahora babona. Yego. Rero nkuko mubibona ninjye umwambika, ninjye umugira mwiza. Yes. Mpereye igihe nahereye nambika Mama Charlene, hari ibintu byinshi byahindutse. Abantu benshi bamubonye nk'umuntu mushya cyane. Abantu benshi bakunda kumbaza, baranefona, nakira message nyinshi abantu bambaza ati ubigenza ute kugira ngo Mama Charlene, n'ubundi turabizi yuko asanzwe ari mwiza, ariko noneho wabigenje ute kugira ngo bibagahebuze? Yego, uhita gutuma muri Alpha. Mita rero mbabwira ni karibu muri Alpha Boutique. Alpha Boutique ni igisubizo cy'ubusirimu. Ibindi bintu mukora hano ni ibiki bitari iyi myenda mucuruza gusa? Mugira made in Rwanda? Yego. N'ubundi urabizi ko n'ubundi na mbere watudodesherezagaho, wambaraga n'ubundi ibintu bidodesheje ni hano muri Alpha Boutique. Ariko noneho by'umwihariko tugira ibintu byiza, tugira imyenda myiza yo muri Ghana, amatisi meza aturuka mu bihugu bitandukanye, Itali, amatisi yo kudodesha. Ibaze ko nk'ibyo bintu ntari mbizi. Ubu ngubu rero bitubwira neza uburyo ayo matisi, ubitubwire n'umuntu ubidoda. Yego. Ibintu byose ibintu byarahindutse. Mperuka kukwambika ibyo bintu haciye iminsi. Twarahinduye ibintu, ni ibintu bishyashya. Twazanye amatisi meza ava muri Ghana, dufite amatisi meza ava muri Turki, dufite amatisi meza ava Belgique. Mbese dufite amatisi atandukanye, tukagira n'umutayeri mwiza kandi ugira gahunda. Ugira gahunda cyane. N'abantu bajya mu makwe, abantu bajya bakenyera imikenyero, tubadodera utubodi twiza tw'imikenyero. Ariko n'uyu mutayeri nawe nazi, reka ntimugatinye kamera. Ubu se njyewe mubona njyewe uza kuri kamera hari icyo ntwaye? Ntacyo twaye. Nibyo ibintu reka nkubwire, mugira ibintu byiza, nta mpamvu yo kugira ngo mubyihererane. Uyu mubyeyi ni umubyeyi w'inyangamugayo ugira gahunda, kugira ngo uzabone umutayeri ugira gahunda kiba ari ikibazo gikomeye cyane. Ariko noneho ahangaha iyo umuntu aguze umwenda utamukwira, umutayeri aba ahari, mukawumugabanyiriza cyangwa se mukawongera. Amashati y'abagabo Mama Charlene, naguciye mu ijambo, akarusho gahari. Umuntu yatuguriye nk'imyenda yacu, nta muntu ubura serivisi kuko nziza, kuko hari igihe ugura umwenda ntugukwire, bigasaba yuko bawugushyira kuri taye. Umutayeri wacu aba ari hafi. Umuntu mbese agura muri Alpha Boutique akajyana ibintu byuzuye, nta kuvuga ngo arajya guhiga. Ariko uzi kugura umwenda w'ibihumbi 200 cyangwa 500 ukajya kuwudodesha hahandi yangiza akagihengamisha ikindi akagitambika, ahari kugijosi hagahita hajya ukuboko. No, hano rero hari umutayi. Turakwakire mama, kuri Mama Charlene turakwakire kandi turakwishimiye. Ndishimiye cyane kuba mbonye umwanya wo kubana namwe mu iki kiganiro. Ngasuza abakunzi ba Mama Charlene. Abakunzi ba Mama Charlene ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Nanjye nitwa Mama Keza. Yego. Ndi umutayeri hano muri Alpha Boutique. Nkuko babibabwiye, tudoda imyenda y'amoko yose tutarobanuye. Yego. Ntabwo ari Alpha Boutique gusa. No kudoda n'ikote y'abagabo cyane, turaridoda tukarihagarika hariya, ubukwe bukagenda neza, tukambika made in Rwanda. Yego. Tukambika amatopu n'imishanana kumureba, ababyeyi bakambara neza. Muzajya mubona ku mastati no ku mapost kwa postinze. Amatopu waba ufite ikirori ugasohoka ufite uri umubyeyi ushananitse ukeye.
ku buryo amaribaya ibyo urumva nibyo dutangira byo hasi. Yego. Accessoires zo ni accessoires kuko twazishyize hari ariko kuko ababyeyi b'Abanyarwanda bakunda kwambara ibitenge kandi bikababera tubadodera amaribaya meza n'ubu hari ndi gukora ko ntabwo aruzura bitewe na commande. Hari igihe tuzaza ufite n'ibyo wadoze hanyuma tunabirebe ariko tuzafatamo na bike tugende tubereka amafoto yabyo. Rero turakwishimiye nawe kuri Mama Sharirene. Nge ni Mama Keza. Ubwo rero nanjye nishimiye uburyo ki namwe mujye mutwamamariza. Iyo mutwamamarije turishima kandi buriya ngo burya ni byiza cyane biva mu nzu y'Imana. Kuba twubaha Imana rero nayo hari ikikora kugira ngo aka kazi ibintu byose mubona bigende neza. Haba harimo imbaraga z'amasengesho zikomeye kandi rwose mbona na Claudine turi kumwe hano murabona hari igihe mwambika nk'udutopu yasharanitse nk'umukobwa w'umunyarwandakazi. Muri make turiya tubody uratudoda. Topu yose iriho ndayidoda n'umushanana wayo kandi ku giciro cyiza atari umuntu w'umukiriya wa Alpha Boutique gusa ahubwo n'undi muntu waturuka hanze yabonye ko tudoda araza tukamwakira neza kandi tugerageza kubahiriza igihe kuko icyo ndakiza haba gahunda y'uko umuntu aza akajyana umwenda wawe ukeneye kuwambara uyu munsi nicyo kiba kimuzanye ashoye amafaranga akagomba kuwujyana akeye kandi yishimye. Murakoze rero. Hanyuma iyo ubonye abantu bakira neza ibintu wadoze wumva bimeze biti? Buriya abantu uburyo bakiramo uburyo ukoramo hari indwara abatayeri bagira kwica gahunda kurya ibitambaro ibintu nk'ibyo. Wowe abantu bakugana ubona ikintu nyamukuru bagukundira nk'umutayeri wo muri Alpha Boutique ari nk'iki? Mu bintu ku buryo gishobora gukurura n'abandi nonaha. Ikintu nabonye gikurura abantu kikabanezeza nanjye kikanshimisha nuko umukiriya aza ku gihe twavuganye akajyana umwenda we kandi yishimye. Ngira ngo kugera igihe dutangira aka kazi nta muntu uragira ikibazo cy'umwenda we. Habayeho impanuka zo kuvuga ngo umwenda ugize ikibazo wenda akaba yifuje indi serivisi irenze iyo yadusabye tuba dufite ubushobozi bwo kongera tukamutunganyiriza wa mwenda nk'uko awushaka. Ibyo rero biranshimisha cyane kandi nabo mbona babyakira neza. Nta kibazo ndumva yaduhaye interview nziza. Icyo nashakaga kubabwira nuko muri Alpha Boutique baranadoda. Hari amamashini ajyanye n'igihe kandi hari ibitambaro mwabyumvise nk'uko babivuze bafite kukugabanyiriza imyenda bakakudodera imyenda iyo ari yo yose, imyenda y'ibirori n'amakomande y'ibigo by'amashuri. Urumva ibintu byinshi wifuza byose babigukorera. Hanyuma turagushimiye cyane Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane namwe wakisubirira mu kazi urakoze. Twari dukeneye umuntu w'umutayeri. Hanyuma rero ndasigarana na Miss wanjye hari ibibazo shaka kumwibariza. Ndashaka kukubaza abantu benshi batinya muri Alpha ngo murahenda cyane. Abandi bagatinya naba nayambaye ngo ntago bakishinga Mama Sharirene. Ahangaha ni ushobora kubwira abakunzi badukurikiranye ba Alpha bakaba na Mama Sharirene imyenda mukora n'ibyiciro mwambika. Ese mwambika bafite taya nk'iya Mama Sharirene bonyene? Mama Sharirene aransekeje. Abantu baba bafite ubwoba kandi hano mahurira n'abantu bafite taye z'amoko yose kandi bakambara bakaberwa bamara ubwoba n'impungenge. Yego murakoze Mama Sharirene. Nk'uko n'ubundi mubibona ducuruza imyenda igiye itandukanye amasize. Tugira abantu bari hasi ya Claudine nk'uko mumbona taye yanjye. Tukagira abantu bandutaho tukagira abangana nka Mama Sharirene gato abamuruta amasize yose kugira nko ku masize y'ama big size ndabambika Mama Sharirene. Uzi ko nta muntu n'umwe ufite ikirori cyari cyo cyose ubura natayi yariyo yose hano barakwambika abantu umva uziko Mama Sharirene ari abantu bajya bakunda kumbaza kambaza ati se ko Mama Sharirene tubona te neza tubona berwa ubu koko ibintu ajya yamamaza natwe byatubera
umva mbamara hari imyenda hano muri Alpha Boutique karibu mujye muza ngiye taye uko imeze kose ndayirema ndayumva uramureba ugahita umenya icyo umwambika mama Shari uzi ikindi kintu cyakinangaza hano bajya bavuga ati se ko twebwe twambara amapantaro kandi wowe ukaba utayambara Claudine mama Shari akaba atayambara ese twebwe wabigenza ute kugira ngo natwe twambike tuberwe mama Shari nshimiye Imana yamaye kumenya kwambika abantu bose oya niyo ntuza yawe ari amapantaro urabambika buri muntu wese mu rwego rwe hanyuma nk'ikiciro cy'amafaranga rero hari abandi bavuga bati reka ntabwo twajya muri Alpha amafaranga ubundi abantu baza hano nabameze gute koko haza abakire gusa nk'aba mama Sharirene oya mama Sharirene ntabwo haza buri muntu wese ntabwo abantu bose bambara ku kiciro kimwe umuntu kwaje niko tumwakira ni ubwumvikane bwiza cyane ko akeza abanyarwanda baravuze ngo karigura rero kuko kigura yuje nyine n'ubundi ari ukuntu tubigenza turumvikana cyane ko mba nakwakiriye neza mba nakwishimiye mba nakuvugishije neza mba nanagusekeye Shari wagera nta muntu njya ndakarira hanyuma hano ariko haba n'imyenda y'abagabo amashati hakabamo n'amapantaro y'abakobwa mwagezweho aya mapantaro ko yitwa ngo icyumva tuba twamamaje ariko murumva nge ntago nakubitamo murabizi amapantaro nkuko mureba na amapantaro ava i Burayi yitwa de facto kaho ndebera kuki rwose izero nk'abajene cyane barazikunda usanga abantu bazenguruka impande zose bajya kuzishaka mujye murazikunda cyane rwose umva ni nyinshi oya tuyabereke rwose dore tunyuremo kubera ko rero mba ntambara amapantaro hano harimo amapantaro meza doreba aho reba n'ibi bintu reba nk'umuntu witembereye afite voyage ubona ko yambaye nka gutya yambaye neza hari umuntu ushobora kujya muri nka weekend akenshi umuntu akeneye imyenda nk'iyi myiza ubona ko ijyanye dufite imyenda myinshi dufite ibyiciro by'abantu byinshi kandi no ku biciro bitandukanye yego nk'iyo ngiyo ifite n'aka gakoti rero utu two tujya tubambika hano ukeneye kubyerekana reba urabona nk'umuntu yambaye gutya koko mama Sharirene muri yambaye neza hari abantu bajya bavuga ngo babuze imyenda ngo babuze ibintu bijyanye umuntu akambara training akambara ipantaro agashyiraho ishati ujye uza nkwambika ibintu bijyanye hano harimo twenda twiza cyane sana dore n'abajene murabona ko tubafitiye yewe yo yimpe nkubwira ijambo zana iyo mpereza hano mana yo mwijuru mureke mfasha gutya abajene ubu se nge sinayambara ngiye muri siporo cyane rwose reka rero mbabwire n'abantu mwirirwa mumbwira mama Sharirene ndagukunda mama Sharirene mukabimbwira mukabinyereka ku manywa na ninjoro imyaka irashize nimba unkunda rero ndashaka ko uzaza muri Alpha ukangura imyenda nkajya nyikora na siporo cyane rwose ibi bintu kandi ni ukuri nutabikora ntuzongere kumbwira ngo urankunda urukundo rw'amagambo uyu mwaka twinjiyemo ndi kugenda ndutera amashoti utu tuntu nkwambaye muri siporo fresh Mashari waba uberewe hanyuma rero urakoze cyane kuduha ikiganiro urumva hari abantu maze impungenge hari abantu bavugaga ngo widushuka ubuse natwe twaberwa nkawe ntago uzaberwa nka mama Sharirene uzaberwa nkawe ntago nzaberwa nkawe nzaberwa nkanjye urumva tumaze impungenge ku kindi cy'amafaranga muri Alpha Boutique umuntu wese mu rwego ariho agomba kuhaza bamwakira uko ari mu bintu rero byatumye ntinda muri Alpha Boutique ni keya zihaba no kwakira neza abantu nge sinjya nkunda umuntu nyakira nabi mbashaka umuntu nyakira yabitekerejeho niyo ngiye muri service runaka ukanyakira nabi mpita mbikubwira ubwo rero ikindi cy'akarusho n'uburyo wakirwamo ku buryo ugize n'umwenda ukagira ikibazo baraguhindura mbese hari ibintu bidasanzwe hari keya zidasanzwe ndagushimiye rero sinzi ni ijambo wabwira dusoza wabwira abadukurikiranye abakunzi ba Alpha n'abakunzi ba mama Sharirene tugasoza yego murakoze mama Sharirene nk'abakunzi be nkuko mutubona turabashimiye cyane uburyo mukurikirana ibiganiro bya mama Sharirene umunsi ku wundi
turabashimiye cyane byimazeyo uburyo muduhamagara mutubaza ndetse mutugana mukanaduteza imbere. Imana ibaha umugisha cyane cyane. Kandi nongera no kubashishikariza yuko hari abantu bajya bamamagara akambwira ati se ko bihenze, ko twumva bihenze kandi twabonaga Mama Charlene aberewe, none natwe tuzabigenza gute? Bamaze impungenge aho iwacu niyo umuntu akorera ukwezi araza akagenda yishyura amafaranga mu byiciro kugira ngo bibashe kumworohera. Mbese bagusange bazagusange ibintu byose biroroshye rwose. Nimero za telefone zanjye murazifite, musanzwe muzifite, noneho mungane turaza no gushyiraho na nimero zawe kugira ngo tujye tubafasha, kandi n'ukuri nzajya mbambika muberwa yose ntuzatinye. Hanyuma mu gusoza n'abafite iyerekwa muri tambutse